akanaka gakomeye izi misire zitubyukiye muri iki gitondo ziragaragaza neza ko uyu munsi ari umunsi mubi ku banya-Ukraine. Ndababwira ibikubera ko ndabona ibyabaye mu ijoro ryose, nkabona ibituzindukiye kuri twe nk'abanya-Ukraine biteye agahinda, biteye ikibazo gikomeye ku buzima bwacu bw'ejo hazaza. Ntacyo gukora twe tutakoze ngo niburu Burusiya bwa Vladimir Putin bubone ko dukeneye ibiganiro bigamije amahoro. Twarabigerageje ariko byarananiranye. Umutegetsi w'u Burusiya amateka agaragaza ko ari umugome, ko ari ukora ibyo ikiremwa muntu kidatekereza. Uyu munsi ubugome bwe ari kubushyira mu bikorwa ari ku butaka bwacu. Abasirikare 500,000 intwaro zitabarika, amamiliyoni y'amamisire yose ngategereje kujugunywa ku butaka bwacu. Ese ni ntambara ushaka gushyira ku butaka bwacu ugasenya buri kimwe? Ese urashaka kwataka isi muri rusange ngo ubone icyubahiro ukeneye? Niki Vladimir ushaka ku butaka bwa Ukraine? Amakuru agera mu nzego zacu ziperereza arerekana neza ko uri gutegura simusiga y'igitero ku butaka. Niki dufite umuhuza wo kutujya hagati wifuje ko ibi bintu bishyirwaho akadomo, ariko ntabwo ushaka kubyumva? Recep Tayyip Erdogan yasabye inshuro nyinshi ko twicara ku meza magari y'ibiganiro. Natwe nka Ukraine twemeye ko ibyo washyize kuri ayo meza mbere yuko ibintu bigera aha twarabyemeye. Twemeye kuzibukira tukava mu bitekerezo byo kwinjira mu muryango w'ubutabarane w'Uburayi na Amerika mu bya gisirikare. Twemera ko ubutaka bwacu ubukoreraho kamaramaka kugira ngo nibura uyu munsi haba hari ibyabaye kugira ngo hatangire ibiganiro bigamije amahoro. Icyo twe tudashaka nk'abanya-Ukraine ni kudutwara ubutaka bwacu bukomeka ku Burusiya. Ibyo byo ntabwo bizigera biva mu kanwa kacu ngo twemere ngo yega ibiganiro by'amahoro nibibe ariko dutakaze. Ibyo ntabwo bizigera bikunda. Hari ingingo washyize ku meza y'ibiganiro zagakwiye kuba zituma ibiganiro by'amahoro bitangira none, ariko ubugome n'imitekerereze mibi yawe yo gushaka kwica buri kintu ngo ukunde wemerwe, ibyo ni byo abanya-Ukraine tutari kwemera none. Ibi turabivuga kubera ko Ukraine yacu wayishyize mu kaga itazigera yikuramo imyaka n'imyaka. Uyu munsi turi mu bihugu bifite ibibazo bikomeye ariko twakururiwe n'u Burusiya. Icyo nshaka kubwira isi ni mureba kaga twebwe nk'abanya-Ukraine turimo, mureba ibibazo turimo. Ibihugu bimwe byatereye agati mu ryinyo ntabwo bishaka gutabara abanya-Ukraine bari mu kaga, ariko nimutekereze mbere y'ibitero by'u Burusiya kuri ubutaka bwacu ko mwari mukeneye ibiva kuri ubu butaka. Ikibazo kijyanye n'ubucuruzi mu isi cyahungabanye bitewe n'ibikorwa bikomeje kubera ku butaka bwacu. Ese wowe ufite ubwoba bwo kudufasha ngo utarebana nabi na Moscow, utekereza ko abanya-Ukraine bo badakeneye
kuba mu mahoro. Ese mutekereza ko ibi biri kutubaho uyu munsi namwe bitabaho kandi si yagutererana nawe ugatabaza nkuko dutabaza buri munsi? Ni mu byumve dukeneye ubufasha bw'intwaro zigezweho kandi zikomeye zikumira misile ziraswa n'indege z'intambara z'Abarusiya zigamije guhitana benshi muri twe. Ubutegetsi bwacu nta kintu butemereye Moscow, ariko Moscow nta na kimwe bashaka kubera ko nta bigano by'amahoro bashaka, ntibashaka gutanga agahenge k'imirwano, ntibashaka. Gusa twebwe nk'abanye Ukraine turatakamba icyubahiro kuri Ukraine yacu, icyubahiro ku ndwanyi zidatsingwa kandi zidatezuka kuguharanira ubwisanzure bw'ubutaka bw'abasekuruza bacu. Ibitero byacu bikomeye byongeye gukora akazi kabyo muri Carson. Umusada w'ubwato bwacu buri mu nyanja y'umukara bwafashije cyane abarwaniraga ku butaka muri Carson kugeza ubwo twabonaga ko umwanzi ari gutakaza cyane. Imodoka zirindwi z'intambara z'umwanzi twazitwitse, ndetse kandi twanatwitse pickup enye z'igisirikare cya Ukraine, zose zirashya zirakongoka bivuye ku musada batangaga bavana intwaro mu gice neza cy'amajyaruguru ya Odessa. Kugeza aya magingo twavuga ko imirwano muri Carson yabaye icecetseho gato kubera ko ikirere cyabaye nk'ikitagenda neza, ibyatumaga umwanzi ashobora kugira icyo akora muri ayo masaha. Kugeza ubu kandi turimo turazamuka ku mugezi wa Dnipro ku nkombe y'iburyo kugira ngo duce burundu imbaraga zari zagarutse nanone nkiziza gukumira ushobora kwambuka umugezi wa Dnipro. Ariko kubera ko ku munsi w'ejo hari abasirikare bacu bari bambutse ku bwinshi mu marembo y'uburasirazuba bw'umurwa mukuru Keve, ibyo byose byadufashije gutuma amasaha abiri ashize y'imirwano ikomeye twanegekaje mu buryo bwa burundu abari bacunze uyu mugezi wa Dnipro ku ruhande rw'umwanzi. Ikindi nuko indege zacu z'intambara zari zongeye gutangira ibindi bitero ku nshuro ya gatatu mu misozi y'amashyamba murwa mukuru Kebe mu gice cy'amajyaruguru muri Bucha neza usokera mu gice cya Karnihive, umujyi muto uri hafi n'umupaka wa Belarusi. Ibitero byo mu mashyamba y'umurwa mukuru Kebe byadufashaga kugabanya imbaraga z'umwanzi kubera ko uyu ni umusozi uriho aba yifashisha neza kugenzura Keve yose, kandi byo ntago twabishakaga ko umwanzi ahaguma kubera ko uko twageragezaga kwinjira rwagati muri uyu murwa mukuru Keve ni nako ubushobozi bw'umwanzi bwari buri kuri iyi misozi y'aya mashyamba bwageragezaga kuturasaho. Uyu munsi ibyo twabihagaritse kubera ko indege zacu z'intambara zagiye gukuraho ubushobozi bw'umwanzi. Twari twakoze iby'ingenzi kugira ngo dukumire izindi misile z'umwanzi zarasa kuri uwo musozi kubera ko twakize ibirindiro bishya kandi bikomeye.